ikaze dusangira ubuzima mbifurije ihumure n'amahoro turacyari mu cyiciro cy'ibiganiro kunyura mu gahinda gakabije no gukira uko twabivuze mu kiganiro giherutse iyo twabuze ibyacu cyane cyane abacu ntabwo ubuzima bwongera kuba nk'ubwa mbere igishoboka ni ukwiga kubaho mu buzima bushya tudafite abo twabuze uyu munsi turibanda ku kuganira ku bihe by'umwijima tunyuramo iyo twabuze abacu iki kiganiro gishamikiye ku cyabanje niba utaracyumvise uze kureba umurongo wacyo cyangwa link ukaranga ukamanuka kuko biragufasha kumva neza iki kiganiro kiriwe kigizwe n'ubuhamya ahanini twavuze ku ntambwe zinyuranye abantu bashobora kunyuramo igihe babuze ababo harimo guhakana ibyabaye ukumva ntiwakira ibyakubayeho cyangwa se kugira uburakari ukirakarira ukarakarira uwagiye kwiburanya cyangwa se kumva uburana n'Imana wumva hari ukuntu wagerageza guhindura uko ibihe byagenze hakaba n'intambwe yo kwakira ibyabaye ko ntacyo wabihinduraho ntabwo twese tubinyuramo mu buryo bumwe kandi biterwa n'isano wari ufitanye n'uwo muntu imyaka afite ndetse n'ubuzima usanzwe ubayeho muri rusange impamvu duhana ubu buhamya nuko ibi bihe tunyuramo bigira ingaruka ku buzima bwacu bw'intekerezo ni byiza kumenya ko rero umuntu ashobora no gukenera ubufasha igihe bibaye ngombwa ingaruka zitugeraho ntabwo zingana kandi gutsinda kwakira suku umunyantege nke uyu munsi dufite abatumirwa bari buduhe ubuhamya bw'ibyababayeho birumvikana baravuga mu ncamake turaza no kugira impuguke mu buzima bw'intekerezo ari budufasha gusobanukirwa ibishobora kutubaho mu gihe twabuze abacu nk'abatindiye reka nakira abatumirwa ngewe rero ubabwira bimwe mu bintu byagiye bikomeje ubuzima bwanjye harimo igice kimwe cya jenoside na nyuma yaho ahandi harimo igice cy'ubuzima bwakurikiyeho nyuma ya jenoside n'ubuntu n'icyagiye kimfasha kugira ngo cyamfashije mu by'ukuri ko gushobora kwakira ku gahinda kanjye no kukabamo jenoside rero yabaye mfite imyaka 13 hanyuma navukiye mu muryango w'abana batandatu jenoside yarangiye ababyeyi banjye barapfa n'abana bane dusigara turi babiri ni ibintu byangoye cyane nyuma ya jenoside kubaho ubuzima utabona abavandimwe utabona ababyeyi bawe abantu mwakuranye abantu mwareranywe abantu mwakuriye muri kominoti imwe kuko iwacu yari kominoti navuga ngo iryoshye ishyushye twagiraga ibitaramo byinshi twagiraga ibintu byinshi twahuriragamo muri kominoti yacu ni kamyite gutyo n'iwacu mu muryango wari umuryango mu by'ukuri mwiza ubanye neza ababyeyi babanye neza hagati yabo bitaye ku bana bakunze abana babakorera byose bishoboka kugira ngo abana bagire ubuzima bwiza cyangwa se bagire imyigire myiza ibyo byose ababyeyi barabikoraga kandi bakabikora neza a 13 ans rero kubabura nkasanga ari njye usigaye byambereye ikintu gikomeye byarangoye byaremereye umutima wanjye cyane ku buryo najyaga kwigamba nyuma yaho nyine nako nasubiye muri secondaire aho nigaga nashatse nasubiye ku ishuri nagiye iwacu mu by'ukuri aho twari dutuye kuko numvaga nshaka gukomeza kuba muri ya environment y'iwacu aho twari dutuye niho nashatse kujya kwiga ku buryo n'umutante wanjye twabanaga nyine twarokokanye we ntiyabishaka ko ariho njya kwiga ariko ndesisita nshaka kujya kwiga aho ngaho kuko numvaga nshaka kuguma muri ya environment y'iwacu twabagamo
icyabinteraga n'iki nta kindi nuko buri weekend nyine nabwiraga abana b'ishuti zanjye umperekeze tukajya iwacu mu matongo tugafata umweyo tukakubura tukagira gute mu matongo byari byarananiye gukura y'umutima wanjye aho hantu nkumva rero buri weekend ngomba kujyayo ngakubura uko twakuburaga kera iwacu imiharuro uko twakuburaga twageza ku muhanda nyumvaga ari byo binejeje nkumva ari byo ngibyo nshaka nkumva nshaka gukomeza kuba muri ya mvirano marabaga mu kera imyigire yanjye mu by'ukuri yabaye navuga ngo byari ubuntu bw'imana kuko ntabwo nzi uko nize secondaire muri class najyagamo nkicara nkiga ariko nyuma yaho nkumva nse ndigira iki ngo mbyereke nde ngo bimare iki papa yari umuntu ukunda kwiga cyane kandi agakunda n'abana biga agakunda abana b'abahanga ubwo rero kuba none umunsi ntamufite ngo mbimwereke ngo nahe mwereke bite mwereke ko natsinze mwereke ko nabaye umuhanga numvaga kwiga nta sense bifite nkumva ntacyo bimaze kuko uri butwiteka watahaga buri mugoroba kubaza ku ishuri byagenze gute wize gute umunsi mwiza ibiki akubaza uko umunsi wagenze icyo kintu rero kiri mu bintu byamaritse cyane nyine kuba ntakigifite mu buzima bwanjye ni nacyo cyatumye rero mu kwiga kwanjye nta mbaraga nabishyizemo mu by'ukuri abandi bajyaga muri etude igihe nkajya kwiryamira baba bari mu bigare by'abanyeshuri numvaga bitamfashaho rwose nkajya kwiryamira nari mfite ikintu cya izoroma cyo kwigunga numva nshaka kuba njyenyine nigunze ahantu ntari mu bandi benshi kuko numvaga kuba mu bandi benshi numvaga ari urusaku ubundi numva nubu barasakuriza nkabona baraseka nkabona barishimye kandi njyewe muri njyewe hari harimo ikintu kivuga ngo nawe wowe ntugomba kwishima wowe ntugomba guseka nta mpamvu y'ibyishimo ufite nta mpamvu yo guseka ufite bigatuma rongera izoroma iteka y'abanyeshuri babaga bafite ibi murabizi muri secondaire mu gihe cyo kugira kirangiye abanyeshuri bafite amablague menshi mufite musique nakundaga kubyina kera ntabwo ngo ngifite ababyeyi na nyuma yaho narabikundaga ariko iteka nabijyagamo natangira kubyina n'abandi banyeshuri dutangiye kwishima no kuryoherwa mu ijwi rimbwiye ngo nawe koko uratinyutse ugiye mu bandi urabyinnye urishimye ngahita nikuramo buhoro nkagenda nkajya nko muri dorotwari ya nubwo buzima nabayeho mu by'ukuri nuko nize secondaire ndashimira imana yamfashije muri icyo gihe cy'umwijima ku buzima bwanjye kuko nakoze examen d'etat ntayiteguye ntayigiye ariko ndayitsinda hanyuma njya muri universite rero aho nigiye nahuye na timu ya jbi basenga nkajya njyayo finalmanza gukizwa hanyuma maze gukizwa biri mu bintu by'ukuri byamfashije kuko namenye yuko hari ijambo rivuga ngo Yesu ni se w'imfubyi akaba n'umugabo w'abapfakazi kumva rero Yesu ari se w'imfubyi ubu nyine nahise mufata kabisa ndamukomeza ntangira kujya mubaza ibibazo rero ibibazo bikomeye kubera iki byambayeho kubera iki byagenze gute gutya wari uri hehe kuki utabasovye kuki utabatabaye kuki utabarinze ko hari ahandi nabonye ugenda urinda ababyeyi ukarinda imiryango ukagira gute bakarokoka kubera iki njyewe ariko byaramfashije kuko namwegeraga kuko namubazaga ibibazo byinshi byagiye bimfasha no kugenda nakira ubuzima afite nakira ubuzima Imana impaye nakira uw'Imana ingize we icyo gihe none ntangira no kubona amaso yanjye atangira kujya abona none ibyiza mu by'ukuri kubura abanjye nubwo atari ikintu nihariye kuri iyi si cyangwa se mu Rwanda mu muryango nyarwanda ariko nasanze buri wese afite uko abyakira njyewe rero nabanje kwibeshya ko nabyakiriye mu minsi ibanza nkumva mfite imbaraga yemwe nkumva nabasha no gukomeza abandi ariko uko iminsi yagendaga ishira indi ikaza niko numvaga bigenda biremerera umutima wanjye n'iki numvaga kinteye agahinda kenshi mu by'ukuri nibazaga ukuntu ibihe byiza twagiraga mu muryango wanjye bitazongera kubaho iwacu twagiraga ibirori ku buryo nko mu mwaka wasangaga tugize ibirori nka bine ariko ntugire ngo byabaga ari ibirori rusange duhuriyeho n'abandi wenda se nk'ibishingiye ku idini n'ibindi reka da akenshi byabaga ari ibyo twihimbiye kuko nagiraga mama wacu wabikundaga
agakunda umuziki, agakunda kubyina, agakunda gutarama. Mbese yakoraga uko ashoboye, ha iwacu hakaba hari ikirori, umuziki ukabyinwa. Noneho nkagira na mama umbyara, mama wanjye nawe wakundaga guteka, agakunda kwakira abantu, agashimishwa no kubona mu rugo hari abantu. Iwacu hahoraga abantu, mbega urugo rwahoraga rwuzuye. Ibyo bihe rero numvaga bimbabaje, byanteraga agahinda kumva ibyo bihe bitazagaruka. Kandi nakubwira n'ukuri, kugeza n'uyu munsi ntabwo ibyo bihe ndongera kubibona. Nkomeza kuri iki kijyanye no kubona umuntu, nkamubonamo uwanjye wapfuye, wanjye nabuze, cyangwa se wanjye witabye Imana. Natanga urugero nko kuri mama wanjye. Hari igihe nabonaga nk'umubyeyi, nkabona arasa na mama, nkabona barakora bimwe, nkabona baravuga kimwe, nkabona barambara kimwe. Uwo mubyeyi nkamukunda, nkumva nanamukorera ibyo nagakoreye mama. Uburyo byangoyemo rero, nababwira ko namaze igihe nk'imyaka ibiri ntabona ibitotsi, gusinzira byanga, ndetse n'ibintu bimwe na bimwe ngenda mpinduka no mu mico no mu myitwarire. Gusinzira bikanga, ibintu bimwe na bimwe nashoboraga bitangira kujya binanira. Wenda natanga urugero nko mu kazi concentration, nari umuntu w'umunyamurava, ariko nkumva noneho ndakora akanya gato nkumva ndananiwe, nkumva ndashaka ikintu cyampuza. Mu bindi nanone no gusenga, nari umuntu wakundaga gusenga, kuko icyo gihe nasengeraga mu idini rya Islam. Numva ndabyanze, numva Imana ndayihakanye, numva ntabwo rwose nkemera ko ihari ibaho, ariko nkumva ntabwo nyishaka. Ndetse ntangira no kugira groupe, nkumva nejejwe no kuba mu bigare, abariko mbivuga. Nagiraga amahoro, nkumva ntuje ntekanye ari uko ndi mu bigare, ndi kumwe n'abandi bantu donc basahinda, bahuzwaga na ambiance. Nkumva nibwo ngize amahoro, nkumva nibwo ngize umutekano. Kandi mu by'ukuri mu miterere yanjye ubundi nari nsanzwe ndi umuntu unezezwa no kuba ndi mu rugo, ndi mu bana banjye, ndi mu rugo rwanjye. Nanezezwaga no kubona ndi mu turimo two mu rugo, nita ku byo mu rugo. Ariko nyuma y'urupfu rwa mama byarahindutse, ahubwo nkumva nagira amahoro ari uko ntari ahantu hamwe, ntari mu rugo. No mu kazi rwose nkica, ariko nkumva ntago nafata concentration, nashakisha kugira ngo ngume hamwe, ngire concentration ku kintu runaka kimwe bikangora. Batumirwa beza, murakoze cyane ku buhamya muduhaye. Mbaze impuguke mu by'ubuzima bwo mu mutwe, atubwire muri make ikiba mu buzima bwacu igihe dutakaje abacu. Murakoze. Igihe tubuze abacu bishobora kugira ingaruka ku bwenge bwacu, intekerezo zacu, ndetse no mu mubiri. Umubiri, intekerezo, ndetse n'amarangamutima byacu ntibishobora gutana. Nubwo ibitekerezo n'igice cy'amarangamutima ari ibice bitagaragara nk'uko tubona umubiri, mu buryo bwa kamere ibyo bice bihora mu busabane buhoraho, kandi biravugana bitewe n'ibihe turimo, ndetse bikaba ari byo biduha uko twiyumva n'uburyo twitwara. Ndetse rimwe na rimwe byaba ari ibihe bitwinjiza mu marangamutima ashaririye, y'umubabaro, agahinda, cyangwa se ubwoba, bikaba byatuviramo ibyago by'uburwayi bw'umubiri, ihungabana ry'ibitekerezo n'imyitwarire, cyangwa se uburwayi bwo mu mutwe bweruye. Iyo tutabashije kunyura mu cyabaye intandaro yabyo mu buryo buzima, intimba yatewe no kubura uwawe ituma ubwonko nk'igice gishinzwe kugenzura intekerezo n'amarangamutima
gutegeka ikorwa ry'imisemburo ituma umuntu ufite intimba yo kuburuwe cyangwa gutakaza ikindi kintu gifite agaciro gakomeye mu buzima bwe no mu ntekerezo ze ashobora kudasinzira neza, kubura apeti, kubabara mu gatuza, kubabara umugongo, kudahumeka neza, umunaniro ukabije cyangwa se ibindi bibazo bijyanye n'imikorere y'umubiri nk'umuvuduko w'amaraso uri hejuru, kwibagirwa n'ibindi bibazo bijyanye no guhangayika. Wakwibaza uti bigenda bite ngo ibyara umubabaro n'intimba bihinduke umubabaro w'umubiri? Ubwonko bwacu bufite uburyo karemano bwo kuturinda ibituremereye. Imbere ya buri kintu giteye ubwoba cyangwa kigoye kwakira, ubwonko butegeka umubiri guhangana n'ibyo bihe cyangwa kubihunga. Ni muri ubwo buryo umubiri ukora imisemburo ihindura imikorere y'umubiri wacu. Nubwo kiba ari cyo gisubiza umubiri ufite, ntibibuza ko bituvira mu mubabaro w'umubiri uza wiyongera ku bibazo by'amarangamutima n'intekerezo. Nubwo abantu bose badakira intimba mu buryo bumwe, abahanga berekana ko gusobanukirwa ibiri kukubaho n'impamvu yabyo bigufasha kunyura muri ibyo bihe ndetse no kuba wasaba ubufasha igihe bibaye ngombwa. Murakoze cyane, dusangije ubuzima. Ntabwo biba byoroshye ariko tubereho gusangira ubuzima. Urukundo twakunda guho twabuze hari igihe rutatwemera kubasha kwakira ko yagiye. Tukifuza gukomeza gukorana nawe ubuzima, byaba mu nzozi, byaba mu buzima ko tumuzana, ndetse no kutabasha kuva aho hantu bitewe na bya bice bitandukanye twavuze cyangwa ibyiciro umuntu anyuramo. Ariko hari igihe bitugiraho ingaruka, ntitubasha kubaho ubuzima nk'uko twabihawe nk'impano. Iki icyuho cyabaye kinini no gukira hari igihe bitinda, ariko ko tukwifuriza kubaho mu mpano y'ubuzima, turakwifuriza gutera indi ntambwe niba uri kunyura ahakomeye. Mbararikira ikiganiro kizakurikiraho. Abatumirwa bacu bazaduha ubuhamya uko babashije gutera indi ntambwe ndetse n'amasomo bigiye muri ubu buzima. Ntacyo tunyuramo kitatwigisha. Imana nyirihumure ikomeze iduhumurize, dukomeze dusangire ubuzima.